mugenda muvuga mugerekaho umuntu urumva rero batangiye no kunshinja urubanza ngo rwanyira wayibagize ivyo bintu nta numurera byo ntabyo nzi rero sindi butinda ahangaha abwirwa benshi akumva beneyo muze rwose mfasha ucya uri mungu wawe hato rwose ubuzima bwe butazajya mu kaga byihorere ngo mbimenye nta kindi gisigaye ngendaganira nawe kandi ndabizi n'umwana wanjye afite ikinyabupfura afite uburere rwose nanjye nicyo kintangaza ntabwo sinemera ko yakurije ngenda sigara nganira nawe numva ibyo mbwiye koko niba ari byo ese mutambwira ngo mvuge amakosa yese nawe byose ko abizi ibyo yakoze byose yaba guhera kuri mabukwe yaba ari sinashobora umusore wawe n'ubu afite byinshi wa mugani ubwo niba ari umunyamategeko azashora ikirego hanyuma tuburane mwirirwe sawa sha musezereho sawa sha wagira ngo cyarambyara ariko se cyusa biriya bintu koko avuze ni koko ni amakosa yababeshya niba mwarakoze ibintu nka biriya ni amakosa biriya babyita violation de domicile abona kabyimbutse pe ntabwo bizi mu gitondo nyine kwa ko mba naryamye kuba katangiye kubyimbuka ariko mu masaha 9 kagenda kakuzuriza neza asiriterwa n'iki nshobora kuba ari nk'igufa hari byangiritse kuko n'ubundi iyo nkakandagije ijya kuba nkavuza induru none se washaka uburyo musubiza kwa muganga bakakunyuza muri bya byuma byaho tukareba ikibazo cyari cyo ndaka nkomeze nihanganemo gakeya wenda bizagera aho ugende biza ntabwo biba byoroshye ariko buhoro nyine buhoro ntabwo umubiri ubona wagize n'ikibazo ukuze ntabwo ari kimwe n'umubiri w'umwana ku buryo byahita biza ako kanya nabyo ntekereza ko byaje ariko ntabwo bayira umwanya rwose ntababaze imvura ariko ndabona irimo kugwa neza iri kugwa igasigurana n'akazuba bigende neza ibikorwa byanjye by'ubuhinzi ugomba kubishyiramo imbaraga nuko ndeba ahubwo bijyanye no kubaka irimo iranserereza ko ari amatafari yanjye arimo kwangirikira hariya ariko hari ikintu napanze ndashaka kuguha abantu bo kugufasha mu buhe buryo ndashaka kuguha abakozi bo kugufasha ahangaha kugira ngo nibura ibi bintu byihute by'ubwubatsi n'ibintu bijyanye n'ibintu by'ubuhinzi hati imvura itazaza ikagera gutwikira biriya bishyimbo mu ntuza mu murima urabona imbaraga zawe ni nkeya nabitekerejeho ndavuga reka mbashake namaze no kubategura igihe cyose bakugeraho none se imbaraga zari nkeya ibisanzwe bikorwa nta gatwe twabikoraga ngewe bifite nese Karora azakora iki ntabwo ujya ubona ko afatanya na Tuyisenge Madarina azakora iki ntabwo bihagije ariko iyo biba bihagije mba narasanze ibi byose byaravuye mu nzira niyo mpamvu natekereje kukongerera imbaraga muri ubwo buryo nkashaka abandi bakozi kandi b'abagabo b'ibigango bafite imbaraga nese baje kurwana bakunze b'Insoro Musase Rugema araza ko yasobanura iki uyu mugore mama iribagiza ko amubajije abo bagabo ugiye kuzana hano bafite imbaraga bazaba baje kuba barwana byose rero tugiye kuba twabirebera hamwe bigiye kuba byaranga episode igiye kuba yakurikiriye kubera ko ari ibintu byiza cyane imwebwe tumaze iminsi turebana ino filime mwamaze kuba mwabibona neza ko Rugema ari abicanye ashaka kuba yazana hano mwa runo rugo kugira ngo babe bafasha uyu mugore twamaze kubona ko Rugema azajya bishyura kugira ngo babashe kuba baba hano mu cyaro babashe kuba bakihindura mu buzima bwanga mu cyaro kugira ngo bazabone uko bica Kamarade na EMILE igihe bazaba barimo bashakisha uyu mugore mama iribagiza kugira ngo batazabasha kuba uyu mugore yaboneka kugira ngo iribagiza atazabona mama we baramutse bamubonye nawe bahita bamuha umuti wibutsa buri kimwe cyose bagahita bamenya ko Rugema ari umwicanyi ari we wishe umugabo we uri kumva ko rero ibintu byabibaye ibindi rero nimba tubashiye kuba twagera
tureberana hano kuri uno munota tukiri kumwe. Kora kuri iryo jambo ryanditseho subscribe, nurangiza ujye muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe by'uburyo uri kugenda ubonamo filime z'umusaraba. Nimba nta n'ibitekerezo ufite ushyiremo amayemoji y'umutima kugira ngo dukomeze kubana ibintu bimeze neza, yuko ni byinshi cyane tugiye kuba twarebera hamwe bikomeje kuba byaranga iyi filime yacu. Se murabona biraza kuba byagana he dukurikije ibintu uri kugenda ubonamo bigiye bitandukanye. Turagenda tureba akantu kamwe ku kandi kugira ngo tubashe kuba twasobanukirwa bimwe na bimwe byagiye biranga, kandi iyi niyo channel yonyine ibasha kuba yabagezaho amakuru yose y'ukuri kuri filime z'umusaraba, yuko twamaze kubona ko hari abandi bantu bamaze kuba batwitirira ugasanga barimo barababeshya, barimo barababwira ibintu bitari ibyanyabyo. Ariko iyi ngiyi ikimenyimenye ni uko ari ifite n'abasubscribers benshi bamaze kuba basobanukirwa buri kimwe. Urumva ko rero ari ibintu byinshi cyane tugiye kuba twarebera hamwe bikomeje kuba byagenda biranga iyi filime yacu, aho dusize mama iribagiza Rugema adashaka ko yamenya ibiri kujya mbere, kubera ko Rugema ntabwo ari umugambi mwiza afite. Rugema afite umugambi wo kuba yahisha uyu mugore kugeza igihe iribagiza ndetse na musaza we bazabicira, kubera ko twamaze kubona ko Rugema ndetse na Fabiola na Nyiranambara barimo bapanga umupango w'uburyo bagomba kuba bakica musaza wa iribagiza ndetse na iribagiza kugira ngo babashe kuba bava ku isi, kugira ngo babashe kuba bakegukana iriya mitungo. Rero Rugema ni ubwoba bwinshi cyane afite bwo gutuma ashaka ko yahisha uyu mugore kugeza igihe bamaze kuba bapfira. Se mubona bazabigeraho Rugema ndetse na Nyiranambara na Fabiola kuba bakica iribagiza na musaza we? Byose tuzagenda tubirebera hamwe bigiye biranga ino filime, ariko ni ibintu byinshi cyane turaza kugenda turebamo hano bikomeje kuba byashimisha abantu benshi babasha kuba badukurikira, kubera ko ni ibintu byiza cyane bigiye kuba byakurikira muri ino filime, kubera ko twagiye tubonamo ibindi bintu bikomeje kuba byatungura abantu benshi babasha kuba badukurikira, kandi ni byinshi twakomeje kugenda tubonamo hano muri ino filime, aho Rugema yabashije kuba yakitaba ku rukiko kubera ko bari bamureze iribagiza na musaza we bari bamureze. Ariko ibibazo yaragiye kuba yabazwa yasanze ari iby'iyi mitungo y'ababyeyi ba iribagiza nibyo bari barimo bamubaza, yuko iribagiza na musaza we bari bareze nta bimenyetso. Niyo mpamvu Rugema ndetse na Nyiranambara na Fabiola barimo baseka aba bana ku uburyo bari bagiye kurega Rugema. Rugema akaba yabashije kuba yakitaba agasanga nta bintu birenze, ariko kuri ino nshuro Rugema ndetse na Nyiranambara na Fabiola ibyo bitangiye kuba byagwamo inshishi, kubera ko batangiye kuba bagira ubwoba bwinshi cyane yuko iribagiza ndetse na musaza we bamaze kuba bamenya ukuri kose ku buryo bagomba kuba bakitwara. Rero basigaye bicinya icyara bavuga ati tubashe kuba twabatsinda kuri ino nshuro, ariko bamaze kuba bamenya ukuri yuko twamaze kubona ko iribagiza na musaza we igihe baza hano kwa Nyiranambara hari amagambo bamubwiye ateye ubwoba, nubwo yihagazeho akabasha kuba yabirukana, ariko yasigaye afite ubwoba bwinshi cyane. Se mubona ibintu birageza kuba byagana hehe ibya Rugema ndetse na Nyiranambara na Fabiola, kubera ko ibintu basigaye bakora atari ibintu byiza cyane byabasha kuba byashimisha abantu babasha kuba badukurikira, kubera ko basigaye bakora ibintu bibi cyane, kubera ko bari mu mipango mibi cyane yo kuba bakica musaza wa iribagizaho kuba bamutega umukozi kugira ngo abashe kuba yamuroga. Ariko twamaze kubona ko Imana burya ikora ibitangaza igahindura ibintu, yuko twamaze kubona nubwo bari bakoresheje wa mukozi wo kwacyusa abantu twarebanye episode zarangiye, mwabonye ko uburozi yabashije kuba yaburuka. Kamarade na EMILE Imana yarabakoresheje ibasha kubazana ibereka musaza wa iribagiza ahantu arwariye, bazana umuti wa nyawo kugira ngo umurutse biriya burozi. Uri kumva ko rero imigambi ya Rugema yose ndetse na Fabiola na Nyiranambara iyo bakomeje bapanga yose ikomeje kuba yapfa, kubera ko nta n'umwe uri kubasha kuba wagirwa. Se mubona ibintu biraza kuba byagana he? Rero nimba tubashije kuba twagerana kuri uyu munota tukiri kumwe, jya hasi muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe by'uburyo uri kugenda ubonamo filime z'umusaraba. Nimba nta n'ibitekerezo ufite ushyiremo amayemoji y'umutima kugira ngo dukomeze kubana ibintu bimeze neza, yuko ni byinshi cyane tugiye gukomeza tugenda turebera hamwe byakomeje biranga iyi filimi. Ariko Rugema na Fabiola akabo kashobotse ndetse na Nyiranambara, kubera ko ubwoba batangiye kuba bagira bwonyine bwo bugiye kuba bwabakozamo, kubera ko musaza wa iribagiza ndetse na iribagiza nubwo bagiye mu nkiko bakajya kuba barega Rugema ndetse na Nyiranambara, yuko twamaze kubona ko Rugema avuye kwitaba ku rukiko Fabiola we atigeze aza muri iki kirego cyabo, ubwo ari Rugema na Nyiranambara bagomba kuba bakirwariza. Niyo mpamvu Fabiola yararimo avuga ati ngiye mugomba kuba mwankira ku ruhande, ngiye ntabwo ndi mu byanyu nubwo nabafashije, ariko ngo ngiye nizere ko nari mu byanyu. Uri kumva ko rero Fabiola we yatangiye kuba yabikuraho ari Nyiranambara ndetse na Rugema bagiye kuba bakirengera ibibazo byabo, kubera ko
Iribagiza na musaza we barimo bashaka ibimenyetso byose byashyira Rugema hasi, kandi twamaze kubona ko Rugema yatangiye kuba yakora ibintu bitari byiza cyane hano muri ino filimi, kubera ko yatangiye kuba yazana abarinzi bagomba kuba barinda uyu mugore mu cyaro kugira ngo batazabasha kuba Iribagiza ndetse na musaza we batazabasha kuba bamubona, cyangwa Emile umuntu azaza ashaka uyu mugore twamaze kubona ko bazahita bamwica. Uri kumva ko filimi yacu rero itangiye kuba yagana ahandi hantu haryoshye cyane, itangiye kuba yazamo ibindi bintu tutari twiteze ko biraza kuba byazamo. Rero nimba tubashiye kuba twagerana hano tukiri kumwe, jya hasi muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe by'uburyo uri kugenda ubonamo filimi za Musaraba. Nimba nta n'ibitekerezo ufite ushyiremo amayemoji y'umutima kugira ngo dukomeze kubana ibintu bimeze neza, yuko ni byinshi cyane tugiye kugenda turebera hamwe akantu kamwe ku kandi byabashije kuba byaranga iyi filimi yacu Inzira y'Umusaraba. Se mubona mwebwe biraza kuba bigana he? Kuko twamaze kubona ko uriya mugore Mama Kanyana we yakomeje kuba yagira inama Isimbi y'uburyo agomba kuba yakwitwara muri ino minsi, kubera ko uburyo ameze atari neza, kubera ko atwita umwana wa Cyusa. Rero bari barimo baganira uburyo bagomba kuba bakitwara, uburyo uriya mukobwa agomba kuba yashaka Cyusa, bakabasha kuba bajya inama y'uburyo bagomba kuba bakandikisha uriya mwana. Ariko uyu mukobwa Isimbi we akomeje abwira uyu mugore Mama Kanyana ko Cyusa yanze kuba yakumva inama kugira ngo babashe kuba bajya kuba bakipimisha, kugira ngo uriya mwana azabone ahantu yandikwa. Se bizagenda bite? Byose tugiye kuba twabirebera hamwe, bikomeje kuba byagenda biranga iyi filimi uburyo Isimbi ashobora kuba azitwara mu bihe biri imbere, kubera ko mu bihe biri imbere ntago atekereza uburyo azandikisha uyu mwana kuri papa we, kandi abizi neza ko afite se. Kandi twebwe twamaze kubibona ko papa we ari Cyusa, nubwo Cyusa adashaka kuba yakemera ko uyu mwana yari imbere y'abantu abasha kuba yahakana uyu mwana, ariko yaba ari imbere ya Isimbi ari babiri bonyine akabasha kuba yamwemera. Se bizagenda bite? Se Cyusa we kubera iki akomeje kuba yakihakana uriya mwana? Nuko rero uyu mwana Isimbi atwite ashobora kuba yaba ikibazo hagati ya Cyusa ndetse na Iribagiza, nk'uko Mama Kanyana yabashe kuba yagira inama Isimbi amubwira ko Cyusa adashaka ko uriya mwana amenyekana. Se mubona ibintu biraza kuba byagana hehe kuri uyu no mukobwa Isimbi? Se uyu mwana azamwandikishe kuri papa we? Rero Cyusa ntabwo ashobora kuba yakiyandikisha uyu mwana, kandi abizi neza ko Iribagiza bari hafi kuba babana, kandi abizi neza ko yahishe rirabanga Iribagiza ko ariwe wabashe kuba yatera inda Isimbi. Uri kumva ko Cyusa rero aramutse yemeye uriya mwana, ibintu byaba bitangiye kuba byaba bibi cyane, yuko Iribagiza yamusabye kera kuba yakemera uriya mwana, Cyusa abasha kuba yamuhakana avuga ko atari we. Se mubona ibintu biraza kuba byagana byose tugenda tubireba akantu kamwe ku kandi biba byagiye biranga iyi filimi, kandi ni byinshi cyane twagiye dukomeza kugenda tubonamo hano muri ino filimi, kubera ko twagiye tubonamo ibindi bintu byiza kandi byabashije kuba byashimisha abantu babasha kuba badukurikira. Ngiye tugiye kugenda tureba se n'ibiki noneho bigiye kuba byaza muri episode iraza kuba yakurikira bya nyabyo, kubera ko twamaze kubona ko Rugema kuri ino nshuro yagiye kuba yakiyama hariya kuri ya muryango wo kwa Cyusa, yagiye kuba yakiyama Cyusa kubera ngo uburyo yagiye ibintu ari kugenda amukorera, yuko twamaze kubona ko na Nyiranambara yavuye hariya mwarara rwo kwiyama. None Rugema kuri ino nshuro nawe mwamaze kuba mwabibona ko yabashe kuba yajya akajya kwiyama uriya musore Cyusa. Rero yahasanze papa we abasha kuba yamubwira ndetse na Cyusa. Rugema rero yagize ubwoba bwinshi cyane, kubera ko yari afite ubwoba ko yuko Cyusa yatangira kuba yavuga yuko Rugema twamaze kubona ko buri kintu cyose ari gushaka imipango yo kuba yashyira Iribagiza hasi, ari guhera mu miryango rero yo kwa ba Cyusa kugira ngo abashe kuba yakumvisha ko Cyusa ndetse na Iribagiza bakoze amakosa akomeye cyane yo kuba bajya hariya mwarura rugo, bakabasha kuba bagenda bakajya gushyiraho cya cyapa mwabonye yuko Iribagiza yari yatekereje neza ndetse na Cyusa, ahubwo ikibazo nuko batari bagiye mu mategeko. Kandi Rugema akomeje kuba yababwira ati mugomba kuba mwagana amategeko kugira ngo agombe kuba ariyo yaza kunkuramo hano mu mitungo yanjye, kubera ko nubwo muyita ko iyi mitungo ari yanyu nta bimenyetso mufite cyangwa ifoto. Uri kumva rero ko ibintu bigiye kuba byaryoha hano muri ino filimi. Rugema utangiye kuba yakihakana bano bana, kandi twebwe tubizi neza ko iriya mitungo ari iyabo, nubwo nta byangombwa bayifite, ahubwo baracyakusanya ibimenyetso. Rero Iribagiza na Cyusa mwari mwabonye ko bari bahubutse, ariyo mpamvu Rugema yaraje kuba yakiyama hano mwa runo rugo kugira ngo batazongera kuba basubira hariya mwa ruriya rugo kwa Rugema, kubera ko iyo bahageze babatera ubwoba cyane, baba bagize ngo babonye ibimenyetso. Niyo mpamvu mwabonye Nyiranambara na Fabiera nabo ubwoba babuhorana. Se mubona ibintu biraza kuba byagana he? Rero nimba tubashije kuba twajyana kuri uyu munota tukiri kumwe, ukaba ukiri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe, kandi nurangiza ujye muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe by'uburyo uri kugenda ubonamo filimi za Musaraba. Nimba nta n'ibitekerezo ufite ushyiremo amayemoji y'umutima kugira ngo dukomeze kubana ibintu bimeze neza, yuko ni byinshi cyane tugiye gukomeza
tuzakomeza tugenda turebera hamwe biba bikomeje kuba byaranga filimi yacu kandi biba bikomeje kuba byashimisha n'abantu babasha kuba badukurikirana. Na kimwe turaza kuba twasimbuka kubera noneho ko tugeze muri wa mwanya w'ibiba byaranze episode igiye kuba yakurikira bya nyabyo tubyinjiyemo byeruye. Musaza wa Iribagiza ndetse na Nyiranambara na Fabiola kubera ko bari mu rugamba rukomeye cyane, bari mu matiku akomeye cyane, ariko kuri ino nshuro umusaza wa Iribagiza atanze gasopo abwira Nyiranambara ndetse n'uyu Fabiola avuga ati ibyo mwikora byose ibyo ari byo byose mugiye kuba mwabibona kubera ko ngiye kuba nabazira. Umusaza wa Iribagiza rero nta kindi agiye kuba yakora, agiye gutangira kuba yahiga buri kimenyetso cyose cyabasha kuba cyashyira Rugema hasi ndetse n'uyu mugore Nyiranambara na Fabiola kubera ko bakomeje kuba bakaza ibintu kubera ko twamaze kubona ko umusaza wa Iribagiza yatangiye kuba yamenya umuntu wari wamuroze kuri ya nshuro kubera ko uno mukobwa wa hano kwa Rugema, wa mukozi wa hano kwa Rugema yari yashyiriye amakuru hari akwacyusa. Rero umusaza wa Iribagiza yaje kuba yababwira ko buri mipango yose bafite aba yayimenye kandi bagomba kuba bakitondera kubera ko buri buntu wese babasha kuba bakoresha abasha kuba yamenyekana kubera ko twamaze kubona ko babahaye amakuru yuko umusaza wa Iribagiza bashaka kuba bamwica bamakamukura ku isi. Rero nicyo cyari gitumye aza kwiyama hano kwa Fabiola, ariko se ibyabo biraza kuba byahirira. Ni byinshi cyane dukomeje kugenda tubonamo hano muri ino filimi yacu bikomeje kuba byashimisha abantu benshi babasha kuba badukurikira. Se wowe ubona amaherezo ya Rugema ndetse n'uyu mukobwa Iribagiza na musaza we bizaherera hehe? Byose tuzagenda tubirebera akantu kamwe ku kandi. Icyo usabwa no gukanda hano subscribe kugira ngo utazajya ubasha kuba wacikwa na video zacu zigiye zitandukanye, yuko tugenda tubagezaho video nyinshi kandi zigiye zitandukanye. Kandi ntago ari ibyo gusa kubera ko twamaze kubona ko Rugema kuri ino nshuro noneho yatangiye kuba yashaka babicanye. Rero abantu benshi batangiye kuba batungurwa kubera ko Rugema mwabonye ko arimo aganira n'abicanye avuga ati bagomba kuba bajya kurinda mama Iribagiza. Se ni ukubera iki baramurinda? Niko abantu benshi muri kwibaza icyo kibazo. Nimba nawe wibazaga icyo kibazo jya hasi muri comment ubashe kuba wakitubaza kugira ngo tubashe kuba twagisubiza, yuko ni byinshi cyane tugiye kuba twasubiza. Yuko Rugema uburyo mumubonyemo arimo aganira na bari abapampe we, mwabonye ko atari ibintu byoroshye, uburyo yari afite confidence ashaka kuba yabaha akazi n'uburyo yabateguriye akazi. Wumvishe ko ari ibintu bikaze cyane kuba Rugema yatangiye kuba yagira ubwoba ko Kamarade na Emile ndetse batangiye kuba bamenya ko mama Iribagiza akiriho, kandi afite ubwoba bwinshi cyane yuko bahagera. Kandi murabizi Kamarade na Emile bageze hari ahantu mu cyaro, murabizi ko baba bafite imiti babasha kuba bavura mama Iribagiza kubera ko twamaze kubona ko Rugema yamuhumanyije, ntago yibuka buri kimwe cyose. uri kumva ko nawe ameze nka Iribagiza, nta kintu na kimwe yibuka, ntago yibuka ko afite n'abana. Uri kumva ko rero byaba ari ibintu byiza cyane Kamarade na Emile babashije kuba bahagera, nawe bakabasha kuba bamuha kuri wa muti. Burya nimba wizera ko Imana ikora ibitangaza ikaba yahindura ibintu, mama Iribagiza nawe akamuha ku muti akibuka buri kimwe cyose, akabona ko Rugema bari kumwe ariwe wamwiciye umugabo. Jya hasi muri comment wandikemo amena, kandi niba uri kubona igishamo cyanditseho subscribe ubanze urikandeho kugira ngo dukomeze kubana ibintu bimeze neza, kubera ko Rugema kuri ino nshuro ake kagiye kuba karangira, ubwoba bwe bugiye gutuma atangira kuba yakangirika kubera ko yashatse abicanyi bagomba kuba barindura umugore mama Iribagiza kugira ngo Kamarade na Emile batazabasha kuba bahasesekara, kubera ko twamaze kubona ko Rugema ibyo byose bigiye kuba byajya hasi, kubera ko twamaze kubona ko buri kimwe cyose yitwa afite, twamaze kubona ko ari icy'ababyeyi ba Iribagiza. Niyo mpamvu Iribagiza yararimo abwira Nyiranambara ndetse na Fabiola ati mugomba kuba mwatuvira mu mitungo kubera ko turabacumbikiye. Ariko nubwo nta bimenyetso barabona, aba bana baba barimo bavuga ukuri. Se mubona ibintu biraza kuba byagana hehe? Kubera ko Rugema ari kubaka inzu mu cyaro, akaba ashatse bari abapampe ngo bagombe kuba bagenda bakabana n'umugore we mu cyaro, bakabasha kuba bamucunga buri kimwe cyose akora, kugira ngo Kamarade nyine na Emile batazabasha kuba bahinjira, ndetse n'undi muntu wese urimo ushaka uriya mugore. Se mubona ibyawe bo bizagana hehe? Icyo musaba no gukanda hano subscribe kugira ngo utazajya ubasha kuba wacikanwa na video zacu zigiye zitandukanye, yuko ni ibintu byiza kandi byinshi tugenda tubagezaho, tuba twagiye tubategura, biba bigiye kuba byaranga episode igiye kuba yakurikira iyi ngiyi, kandi tugenda tunabibonamo yuko ibyo tubasha kuba twababwira bibasha kuba byaza muri filime za Musaraba. Rero nimba hari igitekerezo ufite ushaka ko cyazaza muri filime za Musaraba, jya hasi muri comment ubashe kuba wacyandika witonze kugira ngo tuzabashe kuba twagisoma. Wenda hari inama waba uri kugira umukinnyi umwe waba wabonyemo hano muri
muri ino filimi cyangwa ibindi bintu ushaka kuba watubwira yuko ni ibintu byiza cyane kuba tugerana kuri uno munota tukiri kumwe n'abantu babasha kuba badukurikira. Mujye munabigaragaza hasi muri comment kugira ngo turebe ko nyine tuba turi kumwe n'abantu baba badukurikiye baba babashije kuba bareba filimi za Musaraba bakabasha kuba bakuramo amasomo menshi agiye atandukanye kubera ko habasha kuba hatambukamo amasomo muri ino filimi tugenda tubagezaho, kandi biba ari ibintu byiza cyane biba bikomeje kuba byagenda biranga filimi yacu Inzira y'Umusaraba, kuko ni byinshi cyane tugiye gukomeza turebera hamwe bikomeje kuba byakomeza biranga iyi filimi. Kuba tuvuye ku bya Rugema ukomeje kuba yagira ubwoba bitewe n'ibikorwa yagiye akora bitari byiza cyane, aribyo na n'ubu kugezana n'ubu kuri uno munota bitaramuha amahoro kubera ko abatangiye kuba yagira ubwoba bwo kuba yajya muri gereza, kandi twamaze kubona ko Rugema atinya gereza kubi. Niyo mpamvu arimo ashaka buri kimenyetso cyose cyatuma Iribagiza ndetse na musaza we babasha kuba bakangirikana bakava hano ku isi kugira ngo batazabasha kuba bamukura mu iriya mitungo. Uri kumva ko rero filimi yacu igiye kuba yagana ahandi hantu haryoshye cyane, kuba atangiye kuba yakishyura amafaranga hakiri kare kubera ko yumvishe ko Iribagiza na musaza we barimo bashaka mama wabo wabuze, kubera ko Iribagiza amaze kuba yakibuka ko mama we akiriho, kandi urumva ko ari ibintu byiza cyane Rugema ari bubifitemo uruhare rukomeye cyane mu kuba mama Iribagiza akiriho kandi Iribagiza atazi ahantu ari. Ese Iribagiza ndetse na musaza we bazabasha kuba babona ibimenyetso bibasha kuba byajyana Rugema mu rukiko ndetse na nyina ntambara n'uyu mukobwa Fabiola, kubera ko twamaze kubona ko bagiye bakora ibintu bitari byiza. Rero amakuru beza hari nuko ibimenyetso bizaboneka, kubera ko bano bagore iyo bagiye kuba bakoresha ntago bashyiramo ubwenge, kubera ko abakozi babasha kuba bakoresha bazabasha kuba batanga ubuhamya mu rukiko yuko Rugema yakoze ibintu bitari byiza cyane, yuko twamaze kubona ko Fabiola ndetse na nyina ntambara kugira ngo bakoreshe abantu bakoresha uriya mukobwa bamaze kuba bakoresha uriya mukobwa uhakora hano mwana n'urugo ukora hano kwa nyina ntambara, mwaze kubona ko batangiye kuba bamubwira ati ugomba kuba wagenda ukajya kwa Rurangirwa ukajya gusaba akazi ukamubera secrétaire ukajya ukoropa ahantu mu biro cyangwa ahandi hantu, barangiza ngo mu gihe cyo kuba yajya kunywa icyayi akagishyiramo uburozi akamutegurira icyayi kirimo uburozi. Ariko kuri ino nshuro mwamaze kubona ko Rurangirwa yamaze kuba yababwira buri kinyoma cyose babasha kuba bakoresha, buri mitwe yose babasha kuba bakoresha, kubera ko bakoresha ibintu bitari byiza cyane mu kuba batangira kuba bakoresha abana batoya bafite ibibazo, yuko twamaze kubona ko bakoreshaga wa mwana wakoraga kwa Cyusa bakamutuma ngo ajye kuba yaneka amakuru yose yo kwa Cyusa abashe kuba yayaha Fabiola. None twamaze kubona ko bashaka kuba bakoresha n'uyu mukozi hano mu rugo iwabo kwa Rugema ngo ajye kuba yaneka uriya musaza wa Iribagiza. Rero urumva ko ibimenyetso biri kugenda bigwira, kubera ko bari abana bazabasha kuba batanga ubuhamya, kubera ko ibintu babakoreye ntabwo ari ibintu byiza cyane. Rero ni byinshi cyane turagenda tukumya kurebera hamwe bikomeje kuba byaranga filimi yacu. Nimba tubashije kuba twagerana hano kuri uno munota tukiri kumwe ukaba ukiri kubona iryo jambo ryanditseho subscribe buri kanal, nurangiza ugiye muri comment ushyiremo ibitekerezo byawe by'uburyo uri kugenda ubonamo filimi za Musaraba. Nimba nandi bitekerezo ufite ushyiremo emoji y'umutima kugira ngo dukomeze kubana ibintu bimeze neza. Turi kugenda tubonamo ibintu bikomeje kuba byatungura abantu benshi babasha kuba badukurikira. Ese uyu muhungu Kamarade we ibyo biraza kuba byaheherera he? Ndetse na Emile ko twamaze kubona ko Emile na Kamarade hari imipango barimo barapanga muri no minsi, kubera ko uno musore wacu Emile twamaze kubona ko yatangiye kuba yakunda, ariko umukobwa yakunze hari abantu benshi batarabasha kuba bamusobanukirwa. Rero ngiye kuba nabamara impungenge uriya mukobwa musanzwe mumuze, ariko abantu benshi kubera ko yageze mu cyaro agahinduka akambara ukundi kuntu ntago muri kubasha kuba mwamumenya. Rero umuntu wamwibutse nabanze ajya hasi muri comment abashe kuba yashyiramo ibitekerezo bye kugira ngo turebe